amwe mu magambo y'ubwenge yavuzwe na Nelson Mandela. Yaravuze ngo uburezi ni intwaro ikomeye washobora gukoresha kugira ngo uhindurise. Arongera ati namenye ko ubutwara atari ukutagira ubwoba, ahubwo ko ari ugutsinda ubwoba. Umugabo w'intwari ntabwo ari utagira ubwoba, ahubwo ni ugutsinda ubwoba. Aravuga ngo buri gihe bisa nk'ibidashoboka kugeza birangiye. Mandela yaravuze kandi ngo ndi umuntu ufite ibyiringiro, byaba biva muri kamere cyangwa mu byo nize. Igice cyo kwigirira icyizere ni ukugumisha umutwe uwerekeza ku zuba, ibirenge bigana imbere. Hari aho ibihe byinshi by'umwijima igihe cyo kwizera kwanjye nk'uwo muntu byageragejwe cyane, ariko kandi sinshobora kwiheba kuko iyo nzira itanga gutsindwa n'urupfu. Arongera ati umutwe mwiza n'umutima mwiza buri gihe biruzuzanya, ariko iyo wongeyeho ururimi n'ikaramu noneho uba ufite ikintu kidasanzwe. Yavuze kandi ko nta muntu wavutse yanga undi muntu kubera ibara ry'uruhu rwe cyangwa amateka ye cyangwa idini rye. Abantu bigishwa kwangana, kandi niba bashobora kwiga kwangana bashobora kwigishwa no gukundana. Mandela yavuze kandi ko umujinya ni nko kunywa uburozi hanyuma ukizera ko buzica abanzi bawe. Yarongeye ati kwibohora ntabwo ari ugukuraho iminyururu gusa, ahubwo ni ukubaho mu buryo bwubaha kandi bwongera ubwisanzure bw'abandi. Yaravuze kandi ngo iyo muruhereye inyuma ureke abandi bizere ko bari imbere. Arongera ati ntuncire urubanza ku byo natsinze, ahubwo incire urubanza inshuro navuye nkongera kubyuka. Yaravuze kandi ngo igihe nasohokaga umuryango nerekeza ku irembo ryerekeza ku bwisanzure bwanjye, nari nzi ko niba ntasize ishyari n'inzangano nzakomeza kuba muri gereza. Arongera ati niba uganiriye n'umugabo mu rurimi yumva, ibyo bimujya mu mutwe, kandi niba muganiriye nawe mu rurimi rwe, ibyo bimujya ku mutima. Mandela yaravuze kandi ngo nk'uko nabivuze, icya mbere ni ukuba inyangamugayo wowe ubwawe. Ntushobora na rimwe kugira icyo umarira sosiyete niba udashaka guhinduka. Abashinzwe amahoro bakomeye bose ni abantu b'inyangamugayo kandi bashishoza, ariko bicisha bugufi. Yaravuze kandi ngo aho uhagaze biterwa n'aho wicaye. Arongera ati kimwe mu bintu namenye igihe narimo nganira n'abo tutavuga rumwe ni uko kugeza mpindutse ubwanjye sinshobora guhindura abandi. Yaravuze kandi ngo mu gihe turetse urumuri rwacu rukamurika tutabishaka, duha abandi bantu uburenganzira bwo kubikora. Mandela ati kunesha ubukene ntabwo ari umurimo w'urukundo, ni igikorwa cy'ubutabera. Kimwe n'ubucakara na apartheid, ubukene ntabwo ari ikintu umuntu avukana, byakozwe n'abantu kandi bushobora kuneshwa no kurandurwa n'ibikorwa by'abantu. Murakoze cyane gukurikira Zaratunyuze TV. Icyo tubasaba nanone ni ukujya hariya hasi ugakanda kuri subscribe, hanyuma ukareba hari inzogera nanone ukahakanda. Murakoze cyane.